aha twicaye turi abantu 50 muri abo 50 havuyemo abantu 5 bagiye kuzana intebe za babantu bari bwicare ubwo ngubwo dusigaye turi abantu bangara none se ni basigari 45 baraza intebe 45 bo babura icyo kicara bo nibicara ahubwo baricara hasi bicari mu byatsi nangwa bikuruza aho ngaho je sais pas urumva ni kanyombya nutuye turere wabashije gutembera mbazi intara ye ntara watembere tekereza intara mu ntara ya Musanze intara ya Kamembe ya Rusizi intara ya Rubavu intara ya izo ntara zose ni intara ya Gicumbi hose nyine nahageze nahandi ni nuko ngo ugiye watwayimba mu ntoki uba wapfuye bashaka kugira ngo tutware serike ahubwo nabwo ntiyakwitwara ahubwo turamutwara ibyo bintu rero uvuze byo gutwara imba mu ntoki byo ntabwo nsetsa kugira ngo ntwaze abantu mbabuza mu ntoki ziba gutwara imba mu ntoki kazikura ukazitwara mu ntoki uzijyana kuzicana uzijyana ntabwo nzabo babazitwara ahubwo nkawe w'umunyarwenya wambwira baba bazitwaye buriya ko bavuga ngo gusetsa umuntu ngo imbavuzi bakazitwara mu ntoki baba bazijyanye nawe gutwara imbabuse watwaye urwasaye byose si zo kuvuga ngo utwaye ibintu bigukompoza le composant du corps ibintu bikoze umubiri niba uzi ko batwara imbavu rero bakazikura bakazitwara kubera guseka batwara urwasaye dore ko hari abantu bafite inzasaya nini nk'izinka ubwo icyo gihe rero ushobora gufata urwasaya ni narwo rwiza rufite forme nziza naho turiya tw'imbavu tumeze nk'inkwi ntabwo wadutwara ugatwara ikintu gifite valeur nangwa ugatwara ivi nangwa ruseke niko ku muntu utakumenye wenda turi kumwe nande muri aka kanya ubu muri kumwe na Kayitankura Alias Kanyombya ngira ngo nibisanzwe urabona ko tuba turi kumwe mu byerekeye na filme n'ibindi tukaba turi aho ngaho nabwo ku byerekeye na comedy soit comedy night comedy kumanywa live ibyo byose tuba turi kumwe ngira ngo ntabwo nakwirwa nivuga izina buri gihe ubundi nabambona kuri ku rubuga ngira ngo murareba mugasanga ntahindutse ntacyahindutse ni jyewe amenyo urashaka w'iki ko ntagusabye umuntu wawe inkoko ariko ngo warazimye n'ubuntu ntago turi kukubona cyane muri iyi minsi byagenze gute ubuse abari kundeba naba ndi kwaka ndamakara narazimye kuzima ni iki ariko kuzima ni ugupfa kuzima ni ukubura ukagenda ugahera zigatinyana n'ibisobanuye iki ntabwo tukikubona muri za filimi twakubonagamo nka zimwe za kera wakinanaga abana ba nyina wa mbogo oya si ngombwa ibintu bibihe birahinduka le temps change ni ukuvuga ngo niba wari ufite imodoka ya vewe ya indi itaba gakeri ejo nzaba ufite benz nangwa se ufite no vewe starlet benz ugakomeza kugeza igihe uzagera no kuri actrosida ariko se ni ngombwa ko nkomeza biriya ni nka ba bandi bagenda bavuga ngo izina Kanyombya sinzi ukuntu bajya babatiza sinzi umuntu ushobora kukubatiza wowe ese umuntu ushobora kubatiza umuntu ungana nanjye ko ukanyita izina unyita izina se ndi ingagi tujya tukuzita izina mu mwaka rimwe bakita ngo za binonko zitwa za ariya amazina nyine batanga njye ndi ingagi kugira ngo unyite izina unyita izina mfite kontra nawe nangwa sinyature tushobora kuba dufitanye kugira ngo unyite izina se ntibari ku isi ubundi se wavutse witwa papa yakwise Kanyombya cyangwa muri filime nibwo niho wafatiye izina Kanyombya ni impamo ya Mungu na padiri ntabwo yigeze anyita izina navanye izina mu rugo rya data na mama noneho ndagenda padiri ansuka amazi ngo arambatije amazi y'umugisha arambatiza nabyo ntabwo ari kubatizwa gusa hari n'ibindi nakoze kubatizwa se ni ukugira ngo mfate izina ryanjye ufate izina ryawe urime ntabwo urima ni izina ryawe uvana mu rugo ukaza bakakubwira ati witwa Innocent witwa Sylvain witwa Damian noneho bakaguha iki bakaguha iryo zina akaba ari rijya uzanye noneho bakagusukaho amazi nese umuntu numvisha ashaka kukurega avuga ngo ntuzongere kwitwa izina Kanyombya buraya ashaka kure yarari mu makosa se ku buryo ibyo yavugaga bitari byo afite amazina agenda nayita abantu ariko niwe wari kwise ngo yari kwise muri filime y'uruhererekane mwari muri gukina
noneho no kuvuga ko afite kese yo kubibaza andega azandege ahubwo umuntu uzongera kukwita kanyombya bishobora kuzamukora bizamukora ahubwo we nzamurega banyita kanyombya gute kandi nitwa kayita ngorenjoli alias wo bita kanyombya ari nge waryirobanure nkaryiyita anyita izina nkandi biriya rero no kuvuga ngo namatiku biriya nta gaciro mbihaye nta gaciro mbihaye ntacyo bivuze ahubwo yaratinze ambwira ukuntu agiye kumbatiza ariko yarakureze avuga yuko adashaka yuko ukomeza kwitwa izina kanyombya yarandeze niyo wambyaye se narezwe n'abambyaye andira se yakureze mu mategeko yagiye no muri RDB aravuga ngo kanyombya nago ashaka kongera kugira ngo yakomeze kwitwa iryo zina kuko niwe wari guhaye muri filime mwakinanye Burya igihe ugiye kwitwa izina urareba nk'igihe ugiye gushyingiranwa ntabwo uzi gukora sinyatire ugasinya bakaguhaga ibintu nk'ibyo ngibyo icyo bita cheti ubu se yanyise izina amana agapapuro kandi ko kugira ngo mbe confirmed ko izina yamaye ama izina kandi umusaza nkanjye barambatiza buri wese ko ntamubatije ambwiye nanjye mubatize kuko nize liturujiya niga ibyerekeranye na filozofi niga nibindi nubwo ngo rero nawe ashatse namwita izina ahubwo nagura n'izina afata irye musubize irye iringiri ya mind musubize ameriri yakunda bona irye ari ryo ryiza ariko se ayawe kanyombya wenda twikomereje reka tuve kuri uwo muntu ushaka yukureka izina kanyombya ntabwo ari ukurireka nuri nyise azaze niba rinyita turi kumwe azamurege nangwa se murege kwa nyisizina umuntu nkanje nitwa izina koko nabanje ngo nagukwebanye kuseguraho sindi ingaje bita izina nabyo byajije ubundi tubuga tuti twita amazina ingaje ubu se tuzabwire umusaza witwa hari witwa Nyagahene uriya musaza koko azamwishyuze ngo wafashe izina ryanjye urishyira muri filime biri ntabwo bishoboka ni ukuvuga ngo rero abantu bitwa ba kanyombya mu Rwanda ni benshi abantu bitwa ba Nyagahene ni benshi ubuse n'uwitwa Innocent ajye kureba ko bamwise Innocent ibyo rero ni ibintu ni amatiku abakekereje kugoke nta gaciro gifite nta gaciro mbihaye n'ako gaciro niba mu Rwanda bashobora kubiha agaciro bari gutakara no gutakara cyane nduvuga ngo ufata amazina ugaha abantu ugenda amazina mu mufuka kugira ngo ugende wita abantu amazina none se kutari wajya no kwita ingagi da ko byatangiye uruhusa ukaza bakababwira bati muze tujye kwita ingagi ukaba ufite izina ryiza muri Repubulika yacu ukavuga uti ngiye kwita ingagi nyirabinonko kanonko ibintu nk'ibyo none se wowe amazina ugendana n'ibiruzi ugendana n'ibiki simbyumvaze je ne comprends pas je ne peux pas sans cekandi kubi agaciro kuko nge sinumva ukuntu ushobora kwitwa izina iryo zina rijya kuba iryo zina byatangiye gute byatangiye afite iyihe signification byatangiye afite iyihe signature byatangiye afite iyihe contrat naho kuvuga ngo RDB yavutse ejo bundi kugira ngo ariyo ikitwazo rero buriya ni ukwibeshya nabo barumva ubwo rero nizere yuko yabyumvishe umuntu ushaka kwambura izina kanyombya nizere yuko nawe yabyumvishe ubwo nyine najya kurega mbese ryo ndaryemera unyita inyoni gute wowe wamenye izina ry'inyoni yitwa kayita ngo ninjoli izina rya papa nitwa Clement izina rya gikristu ukajya kunyita iyo zina ndyanze byagenda bite ubuze ko ari nyise nkakurega ko ari nyise wambwira aho twasinye amasezerano yo kuvuga ko wanyise izina ikibazo oui bien sûr oui c'est un problème c'est un grand problème quand tu commences à appeler les gens les hommes les humains tu commences à les appeler le nom des oiseaux c'est autre chose nibindi c'est bon pour lui et pour toi c'est pas bon pour moi hein. C'est-à-dire que s'il est en train de discuter pour son nom qu'il vienne prendre son nom et puis qu'il essaie de commenter ou bien d'expliquer comment il a appelé un vieux comme moi, à mon âge, et non d'un oiseau. Kanyombya reka wenda twigire ku mateka yawe twinjire muri sinema yawe uburyo watangiye ubundi kanyombya ku muntu utamuzi ni muntu ki watangiye gukina filime ryari wabitangiriye he ni iyihe filime watangiye gukinamo bwa mbere na mbere ugaragara ku mashusho yes ibyo bintu baje ni byiza nuko ureba mu Rwanda bavuze ati urubyiruko
icyo gihe nari urubyiruko wundi sazieda ufite nk'imyaka ingahe icyo gihe imyaka wimbaza imyaka bya ngiye byose sinabyibuka ariko nibuka umwaka ubu ngubu se yurayibuka na nubu ngubu se cyerekana ntangiye kubara ngashyira muri computer nkareba ariko rero ubu ngubu no kuvuga ngo twatangiye 2002 aho ngaho dutangira twishyize hamwe turi aba batatu na murumunange yarapfuye ngirango witwa Wera Edouard yarapfuye imana imwakire wese ushindwe kubwira abantu ngo imana ibakire ni wowe ubica se ni iyo yayo nkubwira ko imana imwakire wese wakiriza abana imana ibyo bintu byanyu ryo batiku nabo ari byiza ngo imana imwakire ngo bakuntumyeho ngo imana yavuze imana iravuga ntibwira abandi ikubwira iki wowe ibyo ngivyo rero muzajya mubitondera kuko ni ibintu mushaka kwigira baba bamenya need to know ntabwo ari byiza kwigira need to know na need to say bibaho uvuga make ubanze urebe mu rurimi rwawe karindwi urebe icyo wavuga kizima ijambo rifatika noneho tutangira icyo gihe dukutukorana hamwe neza ariko ngewe sinkunda abambuzi umuntu ushaka kugira ngo akurushe ubwenge nubwo washaka ikiraka twagikora twebwe tuzi gukora tukajya kuri tere tukagikorera twebwe tuzi gukina nous sommes des artistes twara ba artistes ntabwo umuntu yigeza akora ntabwo yigeza akina ariko rero nanjye nshaka gushaka isoko nkuko nashakira radio isoko ngashakira televiziyo isoko bakampa passe-passant ntabwo rero wabya nakwitwa ko ndi umukozi wa radio nangwa televiziyo iyo yere rero nokuvuga ko we yifashishije ko ari umwanditsi ndate twaranditse icyo gihe ariga igihe tuguha ama ideas tugaguha ibitekerezo ukagenda ukandika ni sawa ariko nago wakwandika ko ugiye guha abantu amazina nubwo ngo rero biriya by'amazina byo abyihorere abyibagirwe nako niba baguha izina wowe baguha izina ngo witwa Banyahe ukabyemera Banyahe niba bituma he wafata bituma he kugira ngo witwe Banyahe ibyo bayo mazina rero ntabwo nge numva ko ari amazina habantu niba agendana amazina kugeza ubu ngo habantu amazina aramenya atazongera guha abana baba banyarwanda amazina kuko ibyo nuburuzi busesuye icyo gihe rero warutubwiye uburyo watangiye umwuga wa sinema niyihe filime ya mbere wakinnyemo igaragara ku mashusho aha twari kumwe twese icyo gihe tubanza gukina ke social en fait nawe yakoraga muri ke social yari auditeri ibintu nk'ibyo ashaka icyo kiraka manigance yakoresheje ntabwo tuyizi twebwe twari abantu bato yabo buhasi undergrounds urumva ko yari mu rwego we rwo hejuru usibye ko nge nari narakomeje gukora akazi kanje nza kwa demobilize turi kumwe nawe ariko we yari hanze ntabwo yashoboye kujya ku rugamba twe twagiye ku rugamba noneho rero icyo gihe nibwo twatangiye gukina filme ako ga filme sinzi ko twakita twigishaga abanyarwanda kugira ngo bashobore kujya kumenya ke social du Rwanda kugira ngo bashobore kumenya ntabwo ari kwizigamira ariko ni kwiteganyiriza assurance ku mubiri w'umuntu assurance ku kazi ke tukabigisha uburyo bagomba kwiteganyiriza icyo gihe nubwo twatangiye 2002 azo nizo filime niyo filime ya mbere wagaragayemo yitwa ngo iki ku bantu wenda batayibuka ntabwo yari filime yari uduceke tugenda dukina iduseri tugenda dukina abaturage nabo bakabona ko ari byiza kandi kugira ngo bashobore kubona iki yo education ya ke social kugira ngo bashobore kuri iki bashobore kwiteganyiriza uri ku kazi hanyuma n'umukoresha nawe yakakora iki agashobora ko yateganyiriza umukozi we umukozi n'umukoresha umukoresha shefu agashobora guteganyiriza abakozi be tukabigisha rero uburyo bashobora gukurikirana izo nyigisho nyuma y'utwo du filime duto duto wagaragayemo izindi filime wagaragayemo nyuma yaho ni nk'izihe izo wakomerejeho twakomereje kuzindi nakoze nange zanjye maze kubona ko harimo uburyo bwo kuba wadindiza abantu kundindiza byo ni ibintu bitabaho kundindiza never no ntabwo bishoboka nsangiye kubona ndindira kandi mfite ubumenyi mfite talent nange nkuri zanjye nakoze filme nk'eshatu
ndiho nariho nayikoreye abandi ya nindi abana benshi turi kumwe na Onesime dukora gafime keza tujya ni Bujumbura dushaka kumurikayo muri filme zawe wakoze iyo wibuka ni yihe ni nibanyurwa ni Nta munoza we ni nziza cyane niyo twashinjwe kwibuka ariko ni nyinshi Kinami yiherore muri Nta munoza kinarore yo yububoyi ya yububoyi ndi guteka n'indimi nyinshi ibintu nk'ibyo ndimi zihende ariko bitari mu kuvuga ngo nibyo nukuri ariko hari kabari indi filme tugezeho ngo ubu muri umwaka wa 2019 imaze kujya ishaka kujya ngo ije hanze nkuko twateganyije abanyarwanda ko abahanzi ba filme bagomba gukora icyo bita development inite iterambere ni kabango irahari no mu ngubu tuteganya kuba dushaka kujya ngo tuzayishyire ku isoko abarangura abazayigura bitegure ko yasohotse wenda tugarutse kuri iyo filme yawe wakoze mwise nta munoza ukina uri umuboyi hari agace gatoya wibukamo kugira ngo wende watunyurizaho kugira nubasha kuri kutureba kakanya cyangwa se nuri kutwumva ahita yibuka ya filme ko yayirebye harimo mugenzi wanje nawe waruraho ariko nawe ni mugenzi wanje ni umuntu waruraho ngaho ari umukozi ariko dushaka kumukoresha noneho nza kumubaza nti bamaze kunyirukana bose amaze kunyirukana uranyirukanye mfata imyenda ndayimujugunyira azigenda gufata amasafuriya kugira ngo nyajyane kuba atari yampembye noneho umukozi mubaje witwa nde kugira ngo nawe mujyane mwibe nawe agende ave aho ngaho kazi ka bosi kapfe ndamugani witwa nde ambwira izina amaze kumbwira izina ngo ndamubaza se iwanyu ni ku Nyamagabe cyangwa fata ibintu byose tugende ndamutwara Kanyombya muri filime zose wakinnyemo cyangwa se wagaragayemo filime yagushimishije cyane ni iyi just iyo ngubwe ni namunoza ni yashimishije nandiho nariho ahantu harimo abantu nyine bari bapfushije uziko hari abandi bo mu bindi bihugu bakabya ugasanga umuntu ari ku kiriyo noneho aho kugira ngo amenye ko ari ku kiriyo noneho nango ayihitira agasanga abantu bari full ni benshi aho ngaho akaza ashaka kwivumbira ngo ninde wapfuye bakamubwira ngo ni kanaka ngo yo ngo twari turi kumwe ejo we bakamubwira ngo ntabwo ari uwo bakavuga ati ni Cesaria wapfuye ngo uwo Cesaria we yari umukobwa mwiza twariganye ugatangira guswaganya kugira ngo ubeshye none ukabaza uti bazanye byeri zingahe amagaze nangahe hari inyama zihari bakavuga ati ariko iby'inyama bije bite wowe urari batwafuje ugashaka kuvuga iby'inyama uravuga iby'inzoga gute amagaze ya Fanta nangahe ugasanga rero ibyo byose ni trick abantu babamo kandi ari abantu bameze gutyo bateye gutyo ugasanga aho kugira ngo amenye ko abantu mapfushije yagira ako kababaro ahubwo akabaje kwikora iki kwivumbira Kanyo wenda tuvuye kuri filime wagiye ugaragaramo reka wenda tuze mu buzima busanzwe ubundi busanzwe ufite abana bangahe aha mfite abana babiri hari n'abandi ndera nabo wabyaye gusa cyangwa hari abandi wenda batagihari oya hari babiri bavutse bariho umwe ni umukobwa undi ni umuhungu hakana n'undi ndera hari uwo ndera we Natasha ndamurera n'abandi narezi bagiye bamwe bararongowe n'abandi bararongora ariko ibyo ngibyo ni ibyabo bagiye kubaka urwabo bagiye gukora societe yabo familiale ariko hari babiri ari batatu wakundera Natasha ndamurera yita Uwase Natasha kama mfite undi witwa Kayitankore Iva n'undi warongwe nawe akaba ari Kampala iyo ngiyo sinzi byarimo nawe yagiye kubakurwe akaba yitwa Kibibi Sylvie utangira gukina wenda amafilme umudamu wawe ntabwo yigeze kugora kuko kugaragara muri filme ni ibintu usa nkaho abantu benshi batabibona neza umudamu wawe ntabwo yigeze kugora wenda ngo abone yuko ari ibintu bitari byo winjiyemo Oya nicyo kizana uruboga ariko se wumeze ute barabona imboga ziraza arashaka kumera nka wundi wagiye ku munara agashyiramo agashingamo ikintu z'igisuti nubwo ngo rero agomba kubyishimira kuko nawe yakinnye muri filime yitwa abagore baragowe ibyo ngibyo urumva ko rero nawe ashyigikiye kuba nawe yakora iki yakina filime urumva rero ntago byamubabaza n'umwuga
nawashatse kujya mu mwuga rero umwigishije nk'uko yakinye agakomereza aho ngaho twaba abakinnyi ba filime ntago byamugoye nta nubwo bi nta naho bimukora rwose arabwatse bo komereza aho ngaho komerezaho agakorana na bravo akavuga ati bravo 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 aka filime ni keza akashima filime nakinnye Kanyombya wenda tukiri mu buzima busanzwe twigeze kubona ubukwe bwawe harya ubukwe bwawe twibutse bwabaye mu uhe mwaka twibutse ntabwo ari ubwawe ni 2010 uratatona ushakisha ntabwo umuntu ari umugore wanje ntabwo ukiri gukore ariko ndeka nkwibutse umwaka ni 2010 ubukwe bwawe buri mu bintu byahuruje abantu benshi cyane mu mujyi wa Kigali wowe bira bintu wabyakiriye gute wabibonaga gute ese wabonaga ari ibintu bisanzwe cyangwa kubuga wabonaga ari ibintu bidasanzwe ni ibintu bisanzwe nk'iby'abandi ariko rero nge byanashimije kubona abantu babafani babona bati Kanyombya agiye gukora ubukwe bakaza bakanshyigikira dore abamotari dore iki abo bose ngira ngo barabizi abamotari baranshyigikirane n'abandi bavandimwe baranshyigikira bananantwerera shobora gukora ubukwe burya ngo akaboko kamwe kishimaho gashoboye gushima ariko burya nta kaboko kamwe kifashe none se ubukwe bwawe ariko twabonye igice sinzi ubundi aho bwaheze ubundi butegereze buzaba ku bushake bwanjye n'igihe nzashakira n'igihe nzabonera ubushobozi ariko rero gukora ubukwe se kiragiye mwari mwakoze iki niki gukora ubukwe ni ukwikorera ibido y'urwagwa kwa kundi mu bikora ngo wikorere urwagwa n'isuka n'ibidomoro sinzi n'ibindi n'inkuyo n'ibiki ibyo byose ni amafaranga nta muntu waza kuvugira inka sibye ko nabizi utamwishyuye nta muntu wajya gukora decoration utamwishyuye ibyo bintu byose rero n'uguteganya iki baguette ugakora ubukwe ubwo bukwe rero duteganya n'ubukwe bwa kiriziya n'ubukwe bwa gikristo kuko ubundi bwari ubwa leta ni kwa kundi bumva ngo abantu badasezeranye bakabana mu buryo butemewe n'amategeko abari shoze kwa kundi ubona hari mu mujyi baba ntuze ese ubundi buriya kugira ngo mujye mu mategeko mwari mumaze igihe kingana iki mu bana ni kirekire cyane ari usibye ko byari kubahiriza iki byari kubahiriza umukazi kubahiriza umugore wawe ntabwo nabana umugore komeye nkosho ukaba aho ngaho nk'ingurube nangwa ihene ugomba kumwubahiriza ukamenya ko ari umugore wawe urukundo rwawe noneho ukamuha iki ukamuha agaciro ntabwo turi indaya rero twebwe ese ubundi ko mwabanaga mutarasezeranye imbere y'amategeko ko byari byaratewe n'iki no biterwa n'ubushobozi mu shefere n'ubwo wowe ntabwo mubwiye ngo nikorere inzagwa nikorere ibigage n'ibisururu na za suruduwiri ngo ngiye gusaba ntabwo ari uko bigomba baguette bigomba icyubahiro bigomba kugaragara ko ari ibintu byiza bisobanutse kandi ukubaha nabo ugiye kwakira kuko igihe bagutwereye ugomba no kubakira ukavuga uti dore icyubahiro cyanyu mu bufasha bwanyu Kanyo ujya ukurikirana ibijyanye n'imyidagaduro se cyane nanjye ndidagadura usibye ko nta bwanagira none se abantu bita ba Slay Queen urabazi Slay Queen ndabazi n'abantu bameze gute paranalize ubona babyina neza kandi baba bafite style yabo nanjye mfite style yanjye nginira amarega ubyaye umukobwa se akaba umu Slay Queen nta kibazo wabigiraho ikibazo ubundi ku izina rya Yesu ntibyanaba kuko Imana irankunda Imana irankunda ntabwo ishobora kunyobya kuko ngiye kuyoba irangarura kuko ntabwo ishobora no kubyemera nanjye sinakwemera usibye ko ntakwemera Imana nayo kunyobya kuko ntabwo iyobya kereka Satani yaje bwo Satani yakuyobya ariko nabwo Imana irangarura ako kanya ntabwo ishobora kubyemera umukobwa witwa Shadibu waba umuzi Shadibu simuzi simuzi rwose ntunongere no kumubaza uramumbaza se ngo mu Shadibu simuzi ntabwo umuzi
Muri iyi minsi tumaze iminsi turi mu gikorwa cyo gutoranya umukobwa uhiga abandi mu Rwanda, ubwo ngo ndavuga Nyampinga cyangwa se Miss Rwanda. Waba warigeze umenya umukobwa watoreye kwambara ikamba rya Nyampinga w'u Rwanda 2019? Simuzi. Nubwo ngo rero ahubwo nabonye ku rubuga abantu b'abanyamakuru please kandi attention aho kugira ngo ugende uvuga ibigambo uvuga ngo batukanye sinago ntukana. Nge mvuga ukuri kwanje kandi nkora ibyo nshatse, mvuga ibyo nshatse ariko byiza bitari bibi ngo natutsebe namisimuzi simuzi rwose nuko asasimbizi. Nabonye kuri televiziyo mbona abantu barashagaye ndihitira ndareba nifatira nangiringe kugura ji yitwa Malte tabireba nsanga nta gaciro mbihaye nta nubwo mbireba nta nubwo mbikeneye kuko nanjye mafite talent ibyanjye ndi gukora. Iyo rero ntabwo nabonye igihe cyo kujya muri assistance. Wenda tugikomeje mu buzima busanzwe, ndi kukubaza utubazo dutandukanye tw'ibintu nyine umuntu ashobora kubaza. Kanyo, wabuzi amazina ya ministre w'intebe w'u Rwanda? Sinyazi, kereka ngiye kureba sinyazi. Amazina nzina ya Perezida wa Repubulika. None se ko bihindagurika namenye wagiye warindi simbizi ariko kanya shakishe. Reka ntabwo nabikurikiranye. Kanya wenda dukomeje, turi kugenda tubaza two mu buzima busanzwe, ni ibintu buri muntu wese ashobora kuba yamenya ariko no kuba utabizi nabyo nta kibazo. Hari ikintu nyibukije twigeze kubyigisha twagiye mu ntara, uzi ko ari byiza kwigisha abantu ubuyobozi akamenya nibuze kuva ku izina ry'umuyobozi mukuru w'igihugu, noneho akamanuka akamenya akagera nibuze no mu kagari akamanuka mu karere akamanuka mu mudugudu akagari n'umudugudu. Uzi ko ari byiza, uzi ko kutabimenya ari ubujiji mfite, ndi njiji nyakujya. Kanyo, dukomeje. Reka ngwire, wikomereza. Niko, kubona ntabizi, ziko kandi ngana niya uziko ari bitangaza. Niba bya bindi nabwiye nka companies, ama company agomba kugenda abwira abaturage akabigisha ibintu. Ushaka kujya mu ntara ukamubaza ati se uzi arabie? Ngo arabie ni iki? Ntamenye ibyo ari byo. Ibyo bintu nibuze ama companies ashaka kugenda yigisha abaturage, noneho ukamenya uti arabiye bisobanuye ibi, arabiye niki niki. Nk'umunsi ubwiye umuntu aramutse yagize nk'ibibazo yataye nk'irangamuntu nangwa se yataye ibyangombwa, ukamubwira uti jya kuri arabiye ugere utange itangazo, ntabwo yabimenya. Avuye hehe? Iyo ngiyo muri za nshiri, iyo ngiyo hepfo nangwa ariya ni kamegene ni nuza iyo za nuza za garukurebe. Kanyo, utuye mu kahe karere? Karere ka Kicukiro. Umujyi wa Kigali ugizwe n'uturere tungahe? Ewana, njye wimbaza ibyo bintu njye ntabwo nigeze njya, ntabwo iyo mibare ntabwo nigeze nyishingwa. Ibyo bintu mbaza, urambaza ibintu nashinzwe. Ubu se ushaka kumbaza ngo ubu ngubu dufite inka zingahe zahawe abaturage? Ko dore ko bagenda bazirya, barazirya bamwe bakazigurisha abandi bakazambura abandi. Ubwo se wambaza ibyo ngibyo nkabimenya? Ubu se ibyo bintu mbajije ni c'est difficile ngo uburere bwungahe? Nza karere kanjye ka Kicukiro. Ubu se urashaka kumbaza uturere turi hirya no hino ngo urashaka kubwira akarere ka Gatsibo ukambaza n'utundi? Ubwo se njyayo mfite n'itike ngeza yose, none urashaka kumbwira itike injyana? Nakubajije uturere tugize umujyi wa Kigali, urashaka kumbwira itike injyana muri utwo turere kugira ngo nibuze mbimenye? Ewana, ibyo mbaza njyewe oya ngenza akarere kanjye gusa. Ninimukira mu kandi karere icyo gihe nzamenya ku karere. Gusa urambaza utundi turere ngo njye gukora iki? Ariko ibyo ni ibintu umuntu wese yagakwiye kubaza. None se ayo mabaruruma umana iki? Ayo mabaruruma ntabwo nkeneye, ntabwo nyashinzwe. Genda ubaze ababishinzwe babimenye. Sumbaza ni ibiki? Urambaza uturere? Ewawe. Kanya twikomereje wenda. Sinigeze nyobora n'umudugudu, urambaza uturere namenye uturere tungaye mu mujyi wa Kigali. No mujyi wa Kigali kugira ngo nyende Nyamirambo birangora. Ubuse mfite amafaranga 500 ngo mfate moto. Ngere rero ryarise.
ubu ni nk'uko nubambaza ngo umuyobozi uyobora Nyamirambo witwa nde ubudabizi koko none se umuyobozi uyobora umudugudu wanyu yitwa nde umva nawe nta mumenya si byo ngibe singombwa ariyo kumbaza ibyo ngibyo ntabwo ari assessment waje kundeba ibyo bumaza ibyo byose ntago mbishaka ko ndashaka kujya ngo mbaze akarere kanje nubwo ngo urareba ko dufite yo hotline sport yambika reyo ikambika n'amavubi nduvuga ko ibi bisobanuye ko nyine urabyumva nawe nubwo twatsinzwe bwose kimwe ariko rero biragaragara ko burya utarakubitwa urushyi ataramenya gukora iki gukora baraje ataramenya kugira gutya barabajya kugutikura uti burya kubera ko ubwoba butera nyine ikintu uramenya uti toka ugashobora nawe gutikura urundi niko bimeze natwe rero Kanyombya niba ukurikirana ibijyanye n'umupira w'amaguru mu kibuga haba harimo abakinnyi bangahe niba 16 ni 20 na uravuga nabandi se bavanze ikipe imwe mu kibuga mu mupira w'amaguru haba harimo abakinnyi bangahe bagize ikipe imwe si 11 ra ni 11 naho abakina basket ikipe imwe bigizwe n'abakinnyi bangahe niba mvuze football nabwo mba mvuze basket nabwo nyishaka nuba ngo ngiye nakubwira ibya football umbaze ibya basket ariko ibibazo byawe ko ari bitangaza urambaze basket mu mwanya uri buze kumbaza na tennis mu mwanya uze kumbaza na wa mukino w'abakobwa babandi bo hasi ubuze namenya hari babandi babana n'ubumuga nabo bafite ekipe yawe urabibuze kuyimbaza wari wowe nanyine nabo se ngiyewe wambaje football umbaza ekipe ngunda barabireba ni reyo urabibona ako nuze kumbaza ngo ukunda ni henzoga kanyo wenda twikomereje utubazo twacu aha twicaye turi abantu 50 muri abo 50 havuyemo abantu 5 bagiye kuzana intebe zaba abantu bari bwicareho ubwo ngubwo dusigaye turi abantu bangahe none se niba basigaye 45 barazana intebe 45 bo babura icyo kicaro bo niba yicara ahubwo baricara hasi bicare mu byatsi nangwa bikuruza aho ngaho je sais pas urumva nibyo ok twakomeje Kanyombya u Rwanda ni utuhe turere wabashije gutemberamo wongeye kumbaza uturere mbaza intara nizihe ntara watembereye tekereza intara ya munara ya Musanze intara ya Kamembe ya Rusizi intara ya Rubavu intara ya hariya ni Ruhengeri oya izo ntara zose ni intara ya Gicumbi hose nyine nahageze n'ahandi nibuka none si intara ya Gicumbi baho kanyo none se uje kuvuga ko ari intara ya Byumba harewe nibyo byose birasa ni kimwe